surviving aramuke bisaba ko mukore icyo bita dialyse uyu munsi hari amafaranga yabonetse nandi abura umuntu wabaye SG w'ikipe ko yakoranye n'aba baruhamya mvuga yakoranye n'aba ngaba bantampaka ko yakoranye n'abantu benshi muri ikipe n'abamigambi bose ndumva bari bari kumwe hari gye Rayon Sports yigeze na Yusuf mudaheranwa by the way yigeze kwiri mu bantu bane Yusuf ari we usa nk'uyisponsoriza bafaruko ari bo bari aho ngawe na migambi ikipe yarabuze icyerekezo kindi uyu muntu mu mureka agende ibihumbi bingahe birabuze ariko ntago association y'abanyamakuru ari mu bayitangije na babutoyi agira ariko nje natanze ijana ntago ntago baraza ku ninde harya ni yabutse ndaza kuri mu association y'abanyamakuru ari mu bayitangije nta nubwo ubona bare interested hari babutoyi butazishimira ko abugira association abantu bakaba bahura bakanwa izo nzoga bakaminina ariko hagira ugira ikibazo cya nyacyo ari umunyamuryango ari umwe mu bayishinze koko bikarangira gutyo butoyi nahaguruke nahaguruke abantu barebe ibintu birenze byaba binini bifite n'umumaro kurushaho kuko uyu munsi aba association y'abanyamakuru baramaze iki niba ari wewe kuko ari mu bayishinze we na babutoyi na bagatare n'abandi ntabwo umuntu yakagombye kuba rwose yaje sports eh cyangwa ni yawe ya ni yingi ya Jesport riga ni yake ariye twa Jesport ari na Jesport ari indi yari tari ya Jesport eh ariko niyo nuko ngo niyo bayitangije niyo yabishyamikiyeho kuko na association rwandaise de journalistes sportifs ni barimo babikoraho rwose bakagombye kwikubita agashyi kuko ejo ni faru uyu munsi ni faru kuko ejo nundi nundi hari ibintu bitaruta ubuzima rwose okay abantu mwabaye muri nimero aba niba umuntu wabaye muri komite ya reyo byamugendekera gutyo ubwo undi muntu we gusavinga reyo niyo mpamvu bajya bavuga ngo abantu bajya no mu makipe bakayiba kuko uzi ko nawe nuvamo cyangwa nuzagira ikibazo nta kizakumarira bajya kuyimenera amaraso ushaka icyo imitsi yawe nimero rero wenda nkoresheje imvugo ikakaye mu bintu by'ubutabazi ariko nabwira abantu rwose bafite aho bahuriye na Rayon Sports cyane cyane n'abanyamakuru b'imikino rwose ni ukwikubita agashyi faruko akavuzwa ni amafaranga make abura aho bindi bikava mu nzira muhamagare abudu mumuvugane niwe ni mukuru we muramuzi ni umutoza wa sportifu mwese muramuzi wo bita abudu mbarushimana kuri 0 7 4 5 4 9 9 8 9 8 9